Rakoze Imana ibahe umugisha. Nakomeje gukurikira indirimbo zatambutse hano, nkomeza gukurikirana ibyo mwene Data uyoboye yakomeje kwatura, natwe tubyaturana nawe, usanga birahura n'amagambo tugiye kuganira kuko tugiye gukomeza bya bintu byitwa kwihangana, bya bintu byitwa kwihangana. Haleluya. Dusome ijambo ry'Imana mu Baroma igice cya gatanu, duhere ku murongo wa mbere. Abaroma igice cya gatanu umurongo wa mbere, tugere ku murongo wa gatanu. Amahirwe azanwa no gutsindishijwe no kwizera. Nuko rero ubwo twatsindishijwe no kwizera, dufite amahoro ava ku Mana kubw'Umwami wacu Yesu Kristo, wadushyikirije ubu buntu dushikamyemo bwo kwizera, ngo tubone uko twishimira ibyiringiro byo kuzabona ubwiza bw'Imana. Ariko si ibyo byonyine, ahubwo twishimira no mu makuba yacu, kuko tuzi yuko amakuba atera kwihangana, kandi kwihangana kugatera kunesha ibitugerageza, uko kunesha kugatera ibyiringiro. Bene ibyo byiringiro ntibikoze isoni, kuko urukundo rw'Imana rwasabye mu mitima yacu kubw'Umwuka wera twahawe. Amen. Haleluya. Aha ndagira ngo bamenyeshe, mbabwire ko, nimunkurikire, ndagira mbabwire ko kwihangana, nabuze ikinyarwanda mbyitamo, ni produit yo kwizera kwageragejwe. Ibi byose mureba biri aha ngaha bihenze, si byo matière première. Ibi byose ni produit y'ikintu tutarimo kubona hano ko cyababajwe. Izo ntebe, uru ruhimbi, ibi byuma, iyi shene, iyi monture, iyo saha, ikintu cyose ubona umubona gihenze, ibe gold, ibe diamant, ibe colombo tantalite, ibiki, ibintu byose mubona aba ari produit y'ikintu cya mbere tutabona aha. Muzi impamvu tutakibona aha ngaha, ni uko cyavuye mu butaka kiri etain, utagishyira hano, cyasaga nabi, ntiwakizana mu rusengero, ntiwagitegura. Ariko kimaze gutunganywa, cyabyaye, cyategurwa, haleluya. Kwizera, urwandiko rw'Abaroma ndaje tuhasome rutwereka ko ariko kubyara umukristo, ivuka ry'umukristo, umwishimira ko mwabaye abakristo, mukabyishimira, mukabinezererwa, mukwiye kumenya umukristo ubundi avuka ate. Iyo fecondation, iyo conception imerite ikurwa ite? Bibiliya itwereka yuko, haleluya, ari ijambo rivugirwa mu ijuru rikizererwa inaha, ryakwizererwa muri wowe rikabyara wowe.
ndasubiramo Abaroma igice cya 10 ravuga ngo kugira ngo tuvukemwe abakristo ni ijambo rivugirwa hehe mu ijuru niho duturuka ayose mureba tuvuga ha tukiyasira nuko mu ijuru baba bavuze batavuze sinavuga iki ryamara kuvugirwa mu ijuru rikizererwa inaha ubwo ndavuga as area ryamara kwizererwa inaha nange nkaryumva particulièrement nkizera nakwizera uwo mwanya ngo nkaba ndakijijwe unyumvire nawe nta yandi ma examen nta yandi ma teste haleluya nta yandi ma teste nta bindi bintu bapima nkibiyumva ngo nkizera ngo mwangira nte ngo ndakizwa Imana nishimwe namara gukizwa urumva nkizwe no kwizera mbyawe no kwizera bya bintu rero numvise ku mana nka byizera bingize umukristo birangije kwa kwizera kwa mbyaye kukajya kugeragezwa byo ni rugendo ruri ntikugeragezwa rimwe ngo tuvuge ngo birarangiye reba igihe naheriye ngeragezwa hari igihe uracyangerageza mu iki naho kumbe uko ingerageje ngira icyo produce uko imbabaje ariko terimere ga ubumva ziri terime biblique ukuntu ariko tuzivugiye mu kinyarwanda nk'uko mucyumva uko imbabaje muri uwo mwabaro nsuhukamo ngize icyo ntanga ngize icyo mbaye ngize icyo produce amen. Pawulo abwira Abaroma duhumbi nuko rero ubwo twatsindishijwe no kwizera donc nous sommes justifiés twaratsindishirijwe mbibutse ko mbere yuko umuntu atsindishirijwe aba ari uwo bita condamné aba ari uwo bita coupable munyumvire namwe ahantu twavuye mes amis murankurikiye mumva ahantu twavuye mbere yuko umuntu atsindishirizwa urumva hakagira umwunganizi umwunganizi umwunganira hakagira umuntu wishyura ibyo yangize by'amahazabu hakagira utanga amagarama y'urukiko uyu muntu mbere yari condamné ku gihano runaka soit à mort yarakatirwa gupfa ou bien burundu ou bien 30 ans ariko yari kondane ntabwo yari kondane gusa kubw'amategeko ahana code penale ahubwo nawe ubwe yari coupable coupable ni ijambo ry'igifaransa risobanura culpabilité risobanura kwiciraho iteka wowe ubwawe donc ntabwo twari twaciriweho iteka n'abacamanza gusa nanjye ubwanjye navuga ntuba ibyo nakoze nibyo kunyicisha nawe ubwo aravuga ngo ibyo wakoze nibyo kukwicisha naho ngaho Kristo yadusanze dutsindishijwe no kwizera kuva uwo munsi tugira amahoro ku mana ku mwami wacu Yesu Kristo wadushyikirije ubuntu dushikamyemo haleluya iyo turimo kuririmba ngo yanyishyuriye ya myenda yose yambabariye ibyaha atuma umuntu yigarura kuri ajaye kukigeragezeho akumva nta myenda yari afite utu twana twose twakijweho udusore n'udukumi utu twose wumva ngo nta myenda ngo bari bafite ra da wumva ngo nta myenda no kubanza ko abantu bari barashize ngo bari bataye bari barashogotse ngo banyuze mu isi cyane n'abamusoni ninde wabeshye
mwese mwari condamné mwese mwari coupable mwese niko Pawulo cy'Abaroma twese twari dupfuye yego tumeze nk'intama zitagira umunyu dutatanye twese twarabugucirwaho iteka twese ariko haleluya ngo Kristo adushyikiza ubuntu dushikamyemo kubwo kwizera rero kwizera niko kubyara umukristo umukristo akizera yamara kwizera agakizwa kuva uwo munsi bya jambo rikazava ngo akabeshwaho no kwizera rimwe twize ubushize ariko uko kwizera kwawe wakiriye kuguhesha kwatura bya bintu waturaga hano burya wabyaturaga nka kureba nka gusengera nakureba imyaka ugezemo n'ibintu urimo kwatura hano nakureba ikigero urimo n'ibintu urimo guhamya hashaho nka gusabira uyu mwana ibintu arimo kuvuga ahangaha none yavanga imana ikamukubita ikizamini nimugoroba hakagira ikintu kiba mu byo yakomeje kwisihinga havuga ndavuga ngo Uwiteka Mana uze kumufasha kwizera kwe guproduise ntigushongere muziko ngo kurangire kwivange n'ivu n'inkwi nkubwo gusohokemo kubyaye ikintu umwami nashimwe cyane kandi namwe mwabyatuye nizire ko bitare dicte nizire ko mwabaje mukanacece kadayire mukabya turabibajemo kuko nzi neza ko ibintu umuntu yatuye byo mu kwizera kwe n'iby'Imana ihera ubwo igerageza yabigerageze rero ubwo hakaba harimo haragerageza kwa kwizera wizereye muri Kristo kwa kwizera kwageragezwa kwatekwa kwashongeshwa kwajya mu ifuru yego kugaproduce icyo bise kwihangana ntabwo mbarenga ntabasobanurira icyo kintu cyo kwihangana bamwe bita mu gifaransa patiente abandi bita persevere yego nyamara ugiye kureba urebana na resiste yabayo patiente quand est ce que je peux patienter ni ryari nihangana muri iyo nyito yitwa patience ni gihe nihanganye mfite ibyo ntegereje gusa ça c'est la patience nihanganiye mu bukumi ariko nzashaka tu nzashaka Yesu mbe guzambe gushaka nihangane musore yego nta buryo nta nkono nta kabanza ariko umva nize kuzangirira neza urumva ni ibintu wihanganira ariko ufite icyo utegereje tandis que perseverance yo ni ukwihangana kurimo souffrance ni ukwihangana uribwa ubabara ushinyitse ukanuye hekenya warakariye isi n'abantu niyo perseverance tandis que resiste yo ni ukwihangana ubyerekana abantu ari kunagenda niyo ngo yagize resistance kuba arenze uriya musozi kuba azamutse hariya hantu kuba ibyo bintu byose ko mbivuzwa nguko urebe icyawe wihanganye ukuye muri ayo muri ibyo byose ubanye no kuhura koresha ukuye mwami natugirire neza haleluya kwizera kwageragezwa kukabyara kwihangana amen kwihangana kwageragezwa kukabyara kunesha yego amen kunesha kwageragezwa nako mutse ko kurageragezwa kandi mabwire ko kugeragezwa nako
kwizera matière première iragerajejwe iproduza kwihangana kwihangana ko kuragerajezwa kutubyarira kunesha kunesha kukaduhesha ibyiringiro Paul akavuga ngo bene ibyiringiro kare kantu kavuga ngo bene ibyo bene bene nisulinye nicakarongo anda right chakarongo munsi yibi byiringiro byabonetse mu kunesha kwihanganye kwageragejwe ibyiringiro byose burya si bimwe tag ibintu byose mwita ibyiringiro ari bimwe hari ibyiringiro dufite muri Kristo en general nibyo twasunye hano byo kuzabona ijuru byo kuzana ubwiza bw'Imana he Yerusalemu tuzayigenda genda Yerusalemu numurwa wa mahoro Yerusalemu tuzayitambagiramo muririmba muririmba numurwa wa mahoro ibyo byose uririmba rero ni ibintu wiringiye kandi pour tout le monde kubizera bose wowe ugomba kugira ibyawe uproduise à ta propre foi ntabwo ibintu niringiye ari iby'abera biringiye gusa mfite ibindi niringizwa naho nanyujijwe naho nanyuranye n'ima haleluya muri iri jambo ntabwo nzi imana nk'uko mwe muyizi sinyizi ku rugero muyizimo mais plutôt nyizi nkurikije amararo twararanye urugendo twagendanye imibabaro twababaranye naho nkuri icyo kintu cya amitié profonde entre moi et mon Dieu naho nkuri urwo bucuti naho nkuri iki cyizere n'ahantu nkura kuyikomereramo n'ahantu niho nkura kuyirambamo n'ahantu nkura kuyikurikira naho nkura kutayivaho naho nkura ya resistance naho nkura ya perseverance naho nkura ya patience nuko nzi urugendo nagendanye n'imana nzi amajoro twararanye nzi imibabaro twababaranye nayo yo kandi ubwo mugivuga muti se nayo irababara irababara n'iyi mbabaje irababara narabisonye hano ko ari imana ibabarana natwe ntiribwa n'umubiri nta gifu kirya nta gutwi kuyiraza kujura nk'umwana wanjye maze nsurwaye gutwi ariko iyo ndimo mbabara ibiri aho hafi babaranye nanjye nk'inshuti byinshire nk'inshuti nk'umubyeyi itegereje kugira icyo ikora mu gihe runaka ariko mbanje kubabaraho urumva plus mbabara iraho ibireba ibyemeye nkababazwa n'ibintu ishoboye gukemura ariko muri hano neza neza ndimo ndabazwa n'ibintu urakabyara nkunda kumurikira we ndagukunda buriya n'urubizi donc ndimo ndabazwa n'ibintu gizite ishoboye ifitiye even solutions kemera bikamba baziraho yego ikurikiranye gusuko nzabivamo mbaye icyo kimfasha cyatumye ibwira Yeremiya ngo mbaye nkurekeye mu ruganda rwo kubabazwa mbaye nkurekeyemo ariko nubwo nkurekeyemo mva nshuti yanjye nzakugarukaho nkugirire ibambe Imana ishimwe ubu mbaye nkuha ibyo kurya by'amakuba n'amazi y'iki y'agahimano ariko hari umunsi nzakugarukaho nkugirire neza sifa kwa Mungu ku buryo abantu bazavuga ngo umva Yeremi Imana ikugarutseho kabisa ako kantu ro mwumva tumarana iminsi n'imibabaro imana ireba niko kitwa la tentation et l'épreuve de notre foi nibwo tugeragezwa nibwo tubabazwa kwizera kwacu gashongeshwa kukavamo kubyaye ikintu
ndenda kubabwira ko kwihangana si ikintu ugemurira undi. Uzagemura ibirayi mushyire inyama cyangwa umutume umubaze niba akunda boyiro muyimushyire, uzamubaze ibyo akunda niba furu akunda furu uzazimushyire, mbese mujye mugemura ibindi. Nimusura umuntu wapfakaye, yapfakara akiri muto, yapfakara ashaje. Nimusura umuntu wagize deception, nimusura umuntu wahuye n'ibintu runaka, jya umusurisha iby'inaha. Ntuzigere wiyoshya na rimwe ko kwizera tukugemura. Bambe kwihangana. Ngo twari tuje ngo kwihanganisha mushiki wacu, yumve ibyawe, umugongo wandaye, n'ubu tuvugana ndacyumva rusoka, upfakaye uri mutoya mpandu, ntakwihangane Imana irabizi. Komeza uvuge nyine ucuranga, ariko kwihangana kwe nuko azibyariza ukwizera kwe. Tule psaume que vous allez lire, amazaburi muzasoma n'ibyahishuwe n'imirongo yo muri Daniyeli, byose uzabisoma ubisige, ariko kwihangana igomba kuba produire. A produise wenyine himself herself. Ndaje mbaho urugero muze kubyumva none. Ubu ngubu uramutse ugiye kwihanganisha umuntu ukamwihanganisha ntacyabaye, inkuru zabeshyaga. Byabaho byabaho kiba ati muri Ethiopia ntihabwo abantu 57 personnes kandi deja Michel yafashe urugendo agiye adisi. Byarangiye rero kuko indege yose nta muntu warokotse, ubwo umugahaguruka muje kwihanganisha mukajyewe cyangwa umwana, naho kumva ubwo muri iyo ndege ninjye warokotse. Ariko ari madamu ntarabimenya ko narokotsemo, nta n'amakuru aravugwa. Yego, kuko kiracyari iyo cyaguye iyo. Abyumvise neza? Ubye indege yamaze kugwa, niba ari n'imodoka yakoze impanuka, byarangiye njye baranye vacua mva kwa muganga, banzana mu rugo, bagaho mu rugo bati mwese don't cry, mumurinde urusaku, mumuturize, ntimunamwemereye ko asurwa n'abashyitsi cyane, akeneye gutuza akaruhuka. Twasanze nta kindi kibazo afite usibye ko akeneye kuruhuka gusa. Mukaza kwihanganisha umupfakazi rero w'iwanjye, kandi umugabo waryamye mu nzu ashaka kugutega amatwi akareba ukuntu urira, wihopfura, wipfuna. Ariko se ntabwo ndasobanukirwa icyo umukumbwira mu by'ukuri, wabaye iki? Umva uwo wihangaje ni umukubaza. Ako se ni trauma, trauma ziragura no kwikwima. None nta ndwara ndamenya n'ibyanzanye no kwikwima. Komera ihangane, Imana irabizi. Ibikisizi nyine irabizi, kitumye upfakara muri kino gihe n'abari abantu bose umunani. Yesu we, none naranabyumva Mana. Kugeza ubwo muza gusoza iki kiganiro akubwira ati rega umugabo ari mu nzu hano ahubwo bambujije kumuha abamusura. Uzahita wumva kwihangana kose wamutwereraga wagupfushaga ubusa. Uzahita wumva washyize kwihangana ahantu kutari gukenewe. Uzahita wumva wasuje umuntu ibyo adakeneye. Najya nkumvishe rero ko ku nkuru yose yavuze ibitari byo n'ibiri byo bishaka bibe byo. Kwihangana ni nyirakubwe uguproduza, kumusura ahubwo ni ugusharinga.
nkunyereka ukwawe naho kwa gutambukije yego kuba komezwa kwanje nanjye ukaza ntambutsa kuko naho kuragerageza ko kugerageza n'ikiriho niho ngeze kwihangana ko kugerageza n'iki kugeragezwa n'icyo mwita long time igihe kirekire ibi bintu nihanganisha igihe cyose doko kwihangana ko kugerageza n'igihe ibi bintu binsaba kubitegereza iyo mpamvu muzabona abantu benshi abakristo benshi bananirwa no gutegereza bene uwo mukristo wananirwa no gutegereza mu kiganiro cye wumva kubwira ngo imana irabizi ko ntako ntagize wagize ute sahubwo ntako utagize wagize ute ngo nayo irabizi nayikoreye muri sogonderi tukiba mu byo bita rajepra sogonderi arangira nyobora abanyeshuri abyumvise ba ARG iyerika buriya mureba yereka itangira mu gisanga Kacyiru yampereyeho mana we turakomeza igisozi iravuka turakomeza naho mviriyeyo irabizi narihanganye ubure aho bigeze umva aho kandi aho bigeze he umva nawe iyo mvugo ngo aho bigeze hese aho hantu wumva bigeze reka nta n'isoni ufite akantu kakanwa ko kubivuga ufite rwose ijabo n'izima ryo kubivuga ngo vurema ngo aho bigeze iryo jambo ngo aho bigeze rero risobanura ko igihe cyo kwihangana kwawe wumva gushiriyaho ubundi ni kugomba gushira kwihangana kwavuye mu kwizera ntikugomba gushira haleluya amen ntikugomba gushira kugomba kugutwara kukakugeza kukunesha haleluya urumva ni ibintu biduhererekanya muri iyi nzira ni ibintu biduhererekanya kwizera kwanjye kwaragerageje kumbyarira kwihangana kwihangana kurantwara nge na ko diri twikoza mu kintu bita kunesha nako rero amen kunsigira ikintu bita ibyiringiro bidakoza isoni imana nishimwe nimo bikurikiranye uko bivuka cyangwa abantu bavuka murasanga kwihangana ari umwana wa kwizera kunesha ni umwuzukuru wa kwizera ibyiringiro ni umwuzukuruza byose ntibishobora kuboneka hatarabayeho iki kwizera amen haleluya hari hepfo mu gakinjiro ibikamyo byirirwa bipakira ibarizo birijyana iyo ngiyo mu aho twika amatafari sinzi n'abandi barigura mbona bipakira buriya natangaye biriya bintu iyo bitagira ababikoresha kari agakinjiro kari kugira kakamena ibishingwe hehe ariko nagira ngo mumbabare twumve gato ibarizo aho rituruka ibarizo ririmo riraturuka ku mbaho yego none si imbaho ubwo havuyeho ibarizo n'amakanya akaba yapakiye ubwo imbaho zashize ahubwo nibwo zatunganye amen zose zaturutse hehe yo bobo n'ishyamba bagiye baratema bararika umusozi wose ariko batemye iryeze bivuga ngo matiyeri ya mbere rero yabaye iki igiti cya gihe cyari hariya muri gakinjiro banyuza mu mashini ibintu byavagaho yego aribyo barizo byavagaho ariko hagamijwe gutunganya urubaho ni ukuvuga ko ibimvuyeho ni ibishingwe ariko utungana ni njye
iyo munyuze hariya mu gakinjiro murimo mwigendera ndabizi iyo muri mu modoka ntimwabyumva nanjye mpanyura ariyo ndimo ariko niyo ndimo kuhagenda n'amaguru hakaba n'impamvu ituma njyamo nsanga urusaku ruriyo mu gakinjiro atari urw'imashini kuko hari n'izindi mashini ziba zaka ariko zidasakuza ahubwo urusaku muzumvamo cyane n'urw'urubaho mu mashini murabyemeye ibyo mubwiye nibyo uzahanyura usange hari imashini rwose bakize irimo rwose yaka donc en fonction ariko tuba twaka gahoro we ushobora no wibeshye yagukata urutoki ujya ngo nta kirimo gukora kubera ko yaka gahoro ariko urusaku muzumva n'urw'iki n'urw'urubaho batamikamo batya yahara bahindura batizana n'urwo rubavu rundi n'urundi rubavu urwo rusaku rwose n'urw'urubaho rurimo gutunganywa ku busanzwe buriya hagati yacu na Yesu nta rundi rusaku ruhaba ni ibintu bituje bitekanye unahanyuze ntiwamenya ibyo njye nawe turimo ni nayo mpamvu we na Yesu murarana akaba yanagutwara mama pastor akaba yakujyana akakutembereza ijuru kakunyuza ahantu bategerereje kakugeza ahantu baza ku nyanja y'ibirahure kakumanura ku yindi y'izahabu kakugeza no kuri ya nzu yawe ngo urimo kubakishayo ntihari muzeyi ryabiriwa bene n'amakuru kuko yaza kujyana muri silencieux ntagomba kumugutira nguwo na Yesu bagiye ntisakiye na wese ashakiye kubera ko azi ko mufite amasengesho mu gitondo akagarura ntacyo yamenyeho ikintu cyo kuba twe na Yesu nta rusaku rubamo rukabamo gusa iyo hari ibyo arimo kudutunganyaho ubwo ni kubutanga ibyifuzo ngo musoni munyibuke mumeke mu masengesho kandi umbwirire HBF yose nibwo uvuga amagambo menshi nibwo ubwira amagambo n'amangambure nibwo umusenga wiyirije nibwo ujya mu mwobo no ku musozi nibwo urwo rusaku rwose nuko matsiyeri ya mbere irimo gutunganywa ngo bayibyaze ibindi kababwire njya muri hoteli nk'ahantu hoteli zihenze nkareba urugi rukinze muri Serena urugi rwavuye ntakweri ubu se ni igiti cyitwa ngo iki nabona ntari bukimenye nkigenda nkabyihorera nkarekera ibaze ibintu bihenze kuriya naho kumbe byavuye ku giti cyo mu mudasomwa ikinyamakara kizamuka gikora urwo rugendo mpaka kigeze hariya mu gakinjiro maze bararukora ariko bararukora none uba ahantu urugi ruri rukinze abantu bose bararureba bakanabaza ubwoko bwarwo reka sinakubwira abashyitsi bahaje barayi naha bavuye muri amerika n'ahandi mu yindi migabane bashaka kumenya ubwoko bw'uru rugi n'uru rubaho urwo ari rwo mbega ariko buryo igiti cyarubyaye kibashije kuhahagara kikava kitumva nimusigare mubaririza uwo yarahabanyujije ndimo ntunganywa uba yarabagejeje aho natunganirijwe uba yarabagejeje ahantu narindi ibi bintu bibaho biroroshye mayisanga bimwavugaga gutanga ubuhamya hano biroroshye kuvuga ibyo Yesu yadukoreye
tubyumva cyane tukanafashwa cyane. Amen. Kwizera kwawe kukazamura ukwacu. Haleluya. Ariko iyo tuza kuhagera ukirimo, iyo tuza kubana nawe uri muri ibyo bintu, mererezuma nta muntu ujya ubana n'undi muri ibyo. Buri wese, everybody among us, namwe mubana muri worship team, namwe mwashakanye nka couple, Imana irimo igerageza umukiranutsi. No one who can be with me, only God. Natinya ahantu umuntu adaherekeza umusheri we ngo amubwira tutabibanamo. Burya niyo mpamvu Yesu yavuze ati, Petero ntamwita Satani arakujya nsakuzeho. Mbona igihe yahereye tuzajyanamo, hazagira ibibeshya gukoreho, ariko ubundi araguhora iki Yesu? Oya, hazagira ibibeshya noneho, sibyo se? Inkota ndazifite zombi z'ebyiri, hazagira ibibeshya, nzamubaga arumva. Ubundi barakwica baguhora iki ariko ubundi? Mva inyuma Satani. Nibwo yacecetse. Nta wundi yari yahanjagaye ngo bazabanamo, bazabibanamo. Yesu yendaga kumubwira ko nubwo baba inshuti gute, nta muntu ujya ujyana n'undi mu kigeragezo. No, ugomba kugeragezwa icyawe, kabone nubwo twaba tugihuje. Gapfakara, ugaseba, bakobwa nanjye bakanyanga, ntabwo nzabana nawe mu byawe, nzaba mu byanjye na Yesu. Hanyuma ubera hose icyarimwe ajya dusaranganya amasaha yo kudusura. Haleluya. Iyo mpamvu umuntu wese yagombye kuba amaze kugira urugero rw'urukundo akundana na Yesu, rutewe n'urugendo bagendanye. Imana nishimwe cyane. Kwa murongo wavuze ngo kabiri wadushyikirije ubuntu dushikamyemo kubwo kwizera, ngo tubone uko twishimira ibyiringiro byo kuzabona ubwiza bw'Imana. Tubone uko twishimira. Ndashaka kuvuga akantu kitwa kubyishimira. Nimurebe hano mbabwire, ken soyo fier. Dukwiriye kuba twishimiye ibintu turimo. Ndagira ngo mbabuze, mbahugure, mbafashe muri urugero n'ugufashanya kutaraba muri ibi bintu bya Yesu umeze nk'umucyurira ahabimwanyuranye. Uko usenze umucyurira, uko usenze umujomba, uko usenze umubyoroga ikintu. Please, iyo ubanye na Yesu muri iyi nzira utishimiye aho akugejeje, utishimiye ibyiringiro ushikamyemo, utishimiye ibintu mwabanyemo, ahubwo buri gihe ukamwibutsa aho yakubabaje hose, ndagira nkubwire ko uyu utitonze aho kumwibutsa ibyiza n'aheza mugeranye, umwibutsa imibabaro yakubabaje. Hari abantu basenze gutyo umunsi umwe Imana irarakara. Mbababwire Abisirayeli, Zaburi ya 118 muzayisome yose, iravuga ngo turagushimye Mana, bo mu by'ukuri ntako utagize, bagiye tubonera imitsima mu butayu, kandi buriya turagushima. Mu by'ukuri turazirikana ngo iyo uduha ifu twari kugira dute. Tugushimiye ko wagiye ubona n'imboga zikwiriye zo kurisha, yego byatinze ariko bikaza. Turanagushimira ko tugize inyota, wagize ute, watuboye igitare utubonera amazi, ndetse rwose kiramuvinga kiradukurikira. Turagushimiye rero, ariko tuzajya tukubwire yuko iyo mitsima tuyihaze. Duhaze iyo mitsima na buriya buboga bwawe. Shaka uburyo ubonera abantu bawe akanyama, niba wumva wabishobora
utunga ngizameza mu butayu ukabonera abantu bawe agaki akanyama naye imitima twayize gute twayihaze cyo jambo ryababaje imana ngo imana ibaha inyama ariko zibahanye umujinya nusenga ntugashyire mu inkyuro zahabi ahubwo jya ubwira Yesu amen ko wishimiye ahantu akugejeje Imana nishimwe Imana nishimwe Imana nishimwe jya umubwira uti umva warambabaje ariko wabarana nanjye warangerageje ko ntago wantaye umubwira uti ndagushimira uyu munsi wa none aho mpagaze n'ubuhamya mfite ni bya bindi n'aya mashimwe mfite ni hahandi ubyishimire niryo jambo dusomye hano kubyishimira mu kwihangana k'umukiranutsi agomba no kwishimira hahantu hose yanyuze naho ageze ntabyite ko Yesu amwanga ntabyite urwango dukwiye kugenda iyi nzira ijya mu ijuru nta maganya dutewe naho twanyuranye na Yesu ahubwo twishimiye ko twahanyuze umwami nashimwe cyane twishimiye ibyiringiro bye biri muri twebwe kane no gatatu ariko si ibyo byonyine ahubwo twishimira no makuba yacu kuko tuzi yuko amakuba atera kwihangana kwishimira amakuba ntabwo ntabwo ari ikintu cyoroshye bene data kwishimira amakuba si ikintu cyoroshye rwose oya si ikintu cyoroshye ni imbaraga n'uwabigerageza kuyishimira aho yabyatura akabivuga rero kuyishimira bisaba iki kwishimira amakuba bisaba ngo ugire amaso arenga amakuba ugire indi vision ikwereka hirya y'iki y'amakuba amen jambo rirambwira mu bihe 12 ngo kugira ngo Yesu yishimire isoni zo kumusaraba n'imibabaro yo kumusaraba ngo yabishoborwe n'ibyishimo byari byamushyizwe imbere haleluya nimunyumve neza ibyishimo byari byamushyizwe imbere ngo bimera nk'ibimuhugije ngo bimera nk'ibimurangaje ukuntu ariko ntimuvuge kurangara kumwe bita distraction no hubwo bo reka tubyite ikinya ariko kitari igiterano kureba ibintu byiza hariya ukabasha guhagarara mu bibi ibyishimo byashyizwe imbere ya Yesu byari ibihe byari uguhita yinjira nk'umwerekwa akabona itorero kandi zaravuka akabona arimo atanga raporo yaryo mu ijuru ku Mana akabona Imana irimo iramushimira imukuza yego ku bw'umuntu wo gucungura ngo icyo kintu cyamuteye kwihanganira isoni zo kumusaraba nshuti yanjye mwene data kujya ngo kwihangana kwe kuzakomeze kuzagere ku ntego kugera aho Imana ishaka kukugeza birasaba ngo ujye ubasha kwishimira imibabaro yawe kwishimira amakuba nkuko nababwiye si icyoroshye bisaba ngo urebe hirya yayo mwama dufashe cyane urebe hirya yayo amen kuko amakuba atera kwihangana gutera kunesha gutera ibyiringiro bene ibyo byiringiro ntabwo bikoze isoni kubw'urukundo rw'imana naho ngiye kugarukira ngiye gusoma ahandi kubw'urukundo rw'imana rwasabye hehe mu mitima yacu urukundo dukunda imana reka mvuge ikintu cyitwa gusaba kuko hari abantu nzi baba babyumvise bwa mbere ubungubu rwose mba mbareba nkabona ni ubwa mbere babyumvise gusaba rwasabye hehe buriya gusaba
ninku kushira umunyu mu nkono y'ibiryo ntihagira ikintu na kimwe cyangwa ahantu na hamwe uwo munyu utagera mu nkono yose kandi yusukamo ntukoroga nibyo kandi yusuka yushiramo sinakenshi unyanyagiza nubwo ari bwo buryo bwiza ako by'ukuri nubwo washyira hamwe gusukanaga mu buryo n'abenshi niko munabigenza yego uwo munyu uri busabe mu nkono yose usabishwamo n'iki n'iki gifasha umunyu gusaba mu biryo n'ugutogota n'amazi yego icyanyuma umutetsi akora ni ukuvanga ibyo nuko ari bitatu byitwa gutogota n'ayo mazi azerera mu nkono na ka kantu uri bucishe mutya yego byose kristo n'umwuka wera barabikoze ngo urukundo nkunda imana runsabe nta hantu hanjye na hamwe rwasigaje iyo mpamvu uzabona iyo urimo gukiranuka urwana intambara yo gukiranuka usanga n'ingingo zawe zirimo zirwana iyo ntambara ugasanga umuntu rwose mu bigendanye no kwifata aragerageza kwifata niyo umwumva avuga rwose wumva avuga nk'umukristo ariko intoki ze zaramunaniye iki kiganza ureba gishobora kukunanira kandi ahandi wageragezaga ntimumvugishe byinshi kandi nawe urabizi iyo cyagushobeye aho uramutsa aho ukora jete zigira ugasanga ahantu hose byarakunze n'iki kiganza rwose cyarabatuwe ariko ntabwo rurasaba ngo rugere ku rurimi uracyabasha gutuka abana n'umukozi n'umushoferi bose ku buryo niyo uri imbere y'imana umwuka yagusuye uhita ubwira yesu ngo yesu uru rurimi rugire gute kuki buri gihe mbona ari rwo rwanzambirije ibintu buri gihe rurambihiriza kabisa nta kindi ruzi rero nuko hari ahantu rukunda ukunda imana utarasaba ariko hamwe n'umwuka wera birekereho bigumye bitogote reka umutetsi agumye avange jusqu'a ce qu'il soit bien mêlé bizaba bien mêlé igihe hari kimwe uzasanga byaravanze neza iyo mvange nta hantu usanga mwinshi nta n'aho ubura mu nkono imwe kandi ntabwo urarya ngo urye ibiryo uze kugwaho niko mada ubu ni inkono yose cyangwa batihangane wenda hari aho usanga kandi ko ikintu kimbabaza iyo usanze bene nk'aho ngaho wonyine honyine ariho uri burya hari aho uri buwubure ikikubwira uwasabye neza wumva ku rugero rungana mpaka usoje urukundo dukunda imana rwasabye hehe mu mitima yacu rwasabye muri twebwe imana nishimwe imana nishimwe nkwiye kwerekana ukuntu nkunda imana mu magambo mu byo nkoresha intoki byo mvugisha akanwa byo ndebesha amaso byo numvisha amatwi amen gusaba mumbabarire ne kurenga ahangaha ntavuze ingingo ubwo nazinjiye muri kanzivuge gatoya abaroma 7 7 kugira ngo muze kubyumva cyane ndashaka guhera kuri 14 nkaza kugeza kuri 25 ariko hepfo aho niho tubyumva cyane tuzi yuko amategeko ari ay'umwuka ariko jyewe ndi iki ndi uwa kamere ndetse naguriwe gutegekwa n'ibyaha sinzi ibyo nkora kuko ibyo nshaka atari ibyo nkora ahubwo ibyo nanga akaba ari ibyo nkora
ariko ubwo nkora ibyo ndashaka nemera ko amategeko ari meza. Nuko rero noneho sijye uba nkibikora, ahubwo ni icyaha kimbamo. Nzi yuko muri jye, ibyo ni ukuvuga muri kamere yanjye, nta kiza kimbamo, kuko mpora nifuza gukora icyiza ariko kugikora ntako, kuko icyiza nshaka atari cyo nkora, ahubwo ikibi nanga akaba ari cyo nkora. Ariko ubwo nkora ibyo nanga sijye uba nkibikora, ahubwo ni icyaha kimbamo. Umva Roma 21. Nuko rero mbona yuko amategeko anyifuriza gukora ibyiza, nyamara ibibi bikaba ari byo bintanga imbere. Nishimira amategeko y'Imana hehe hehe mu mutima wanjye, ariko mbona irindi tegeko rya hehe ryo mu ngingo zanjye rirwanya itegeko ry'ibyaha byo mu ngingo zanjye. Umva ako kantu, njyewe nishimira iki? Turebe hano, njye nishimira amategeko y'Imana hehe mu mutima wanjye, najya kumva nkumva haje irindi tegeko rivuye hehe mu ngingo. Donc sinzi ko munkurikiye neza, umutima wanjye ubwawo wishimiye amategeko y'Imana. Amen. Event my desire, nicyo kifuzo mfite cyo gutunganya ibintu by'Imana neza. Ariko probleme, najya kumva vraiment yego kumva ingingo zazanye ayazo, kumva zansaranye, kumva zanzamukanye, hashe dukurimi rwavuze imipira, ibitego, ibihembo by'abazamu, kimwe cya gatatu, icya kane, Yesu Kristo paragwe na ntuziriya. Kandi ibyo bintu sibyo mu by'ukuri, ntabwo byo kuvuga, nuko kuvuga atari bibi, ariko sibyo byanjye, urumva. Sinzi ukuntu rwose mbivuga Mana yanjye rwose, Mana ujye umfasha, urumva. Ururimi uruboye mbega uruboye mu ijuru, uba uruhesha iki? Ni umukwege, ni mbarasasa, bashyiraho ingufuri baruboha bate? Nta kindi cyarushobora, saba cyane urukundo ukunda Imana rusabe n'ururimi ruzabyumve. Njye nishimira amategeko y'Imana, ariko najya kumva nkumva irindi tegeko rivuye hehe mu ngingo riranderanje. Iyo mpamvu ibyo mwumvise muririmbyi mu ijana na gatanu ari mbuntu bw'Imana, yaravuze ngo none maso yanjye nta kandi kanya muza kongera kubona, wenda simbizi, ariko nimukabona muje ahangaha kuduherekeza kudusezerana neza ngo tuzagaruke ubutaha, ntako kantu mugashyireho. Mwumvise ari hehe wa muntu? Urakabasha? None maso yanjye, nawe matwi, nawe munwa wanjye, mubiri we, mwese mugerageze dushimishe uwankuye mu ngoyi, ibyaremwe byose bimushime. Haleluya. Maso, matwi, munwa, mubiri wose, nimumfashe gushimisha uwankuye mu ngoyi. Singashake kumushimisha ngo maso mvangire, singashake kumushimisha munwa wanjye undogoye, singaramuke nshaka kumushimisha ngo matwi yanjye ubizambye. We kuko mwese muhurize hamwe kumfasha n'umubiri wose uko nashimisha wankuye ngoye. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngiyi mpamvu Yesu yigisha mu gice cya cumi cya Matayo 28, yaravuze ngo ijisho ryawe ry'iburyo ngo niriguchumuza. Amen. Ntago ari kugenda kwa muganga ngo ryinogorere wenyine nta kinya, handuramo kabutindi ujugunye. Ngo ibyiza ni uko wajya gehinomu ufite ijisho. No, ibyiza ni uko wajya mu ijuru ufite ijisho rimwe, aho kujya gehinomu ufite yombi. Ya kompozo wavugaga donc vaut mieux que njya mu ijuru mfite rimwe
kuruta ko manukana yombi njya gehinoma buriya muziki nese yarashatse kuvuga yarashatse kuvuga ko uzaryinogora ku bwa Yesu akikata ku kuboko ku bwa Yesu kumucumuza agacuku gutwe kumucumuza ku bwa Yesu nimuhumure mu ijuru ingingo zizaba zuzuye azadusubiza ibyo twikase azadusubiza amazo twinogoye ku bwe azadusubiza ibintu twibujije ku bwe haleluya kuruta ko twajya gihinomu dufite kimwe mu bizabashoboza kwihangana ni uko mureka urukundo rw'imana rugasaba mu ngingo zose singira ingingo zimbuza gukiranukira Kristo Yesu dusoze muri Matayo pardon muri Yakobo harazavuga amagambo asa n'aya ariko hari icyo nshaka kuvuga umwami Yesu yampaye rwandiko rwanditswe na Yakobo mu gice cye cya mbere ku murongo wa kabiri Yakobo ni page ya 236 mu isezerano rishya gice cye cya mbere murongo wa kabiri bene data mwemere ko ari iby'ibyishimo rwose nimugubwa gitumo n'ibibagerageza bitari bimwe mumenye yuko kugeragezwa ko kwizera kwanyu gutera kwihangana ayo ni amagambo agaruse ariko aho nshaka nahavuga ngo ariko mureke kwihangana gusohoza umurimo wako mubone gutungana rwose mushyitse mutabuzeho na gato mana nishimwe by'ukuri uyu murongo uvugitse nkariya twasomye bimeze nk'aho Yakobo we yafashe bya bintu Pawulo yandikiye Roma arabihina abigira resume arabirezima ukuntu ariko akantu kajemo nshaka naka kavuze ngo ariko mureke kwihangana gusohoza umurimo wako noneho mubone gutungana cyo ni kimwe mushyitse ibyo ni bibiri mutabuzeho na gato amen amen gutungana mubone gutungana kandi mushyitse mutabuzeho na gato hari inkuru ikavuga iti bo yabyaye nyine yanabyaye neza ko yabyaye umwana udashyitse babyaye imana ishimwe ko umubyeyi ameze neza probleme gusa yabyaye umwana udashyitse kudashyika rimwe hari igihe tubyumva ko ari amezi yaburaga primature ariko umenye ko umwana wese uvutse adashyitse ubundi ngo ntabwo bagomba kubabwira ngiye kubivuga kandi hano baba barimo wenda ariko nta kundi ko nimo kwigisha se ubundi umwana wese uvutse adashyitse bakamushyira muri kuveze akagira igihamaramo ni byiza akuzuzamo ya mezi ye yaburaga akagira n'ibiro byo kuvukana bishyitse ariko ngo byanga bikunda mu buzima bwe hari akantu azaba abura azakenera keya kuruta abandi ako ni kamwe azaba yanga kurakazwa utwo ni tubiri ubye azaba ari ukunda kurira cyane cyangwa se kazajya gashaka kurya hakiri kare cyangwa se kazanirwa kwiga kari muri body mu macumbi muri interina gashaki kwiga gataha donc kazagira utuntu twinshi kagaragaza ko katari gashyitse uko ni ko umukristo udashyitse abana na Kristo n'itorero arananirana disiela mu
umukristu udashyitse aragorana, aragorana mu manama, aragorana mu gufatanya, aragorana mu guhugurwa, aragorana mu gukora, aragorana. Nyamara kandi we haracyariho amahirwe yo gushyika. Ntabwo ari nk'utu twana tw'udupirimatire. Wowe haracyari amahirwe ko Yesu yagira ahantu kugeza ugashyika. Mureke kwihangana gusoza umurimo wako, mubone gutungana rwose mushyitse. Umva kandi kantu ngo mutabuzeho na gato. Haleluya, haleluya. Ngiki rero icyo bita kwihangana. Mu gusoza, nenda kubabwira ko ijambo ry'Imana dusaba kwihangana ngo kugeza aho umwami wacu azazira. Niko birivuga. Abaheburayo 3:18. Mwihangane mugeze aho umwami wacu azazira. Mu rindi jambo, ubona kwihangana k'umukiranutsi ntigufite extremity. Ntabwo gufite ahantu ntabwo gufite ahantu batwereka kugeza. Wihangane kugeza ushyingiwe, wihangane kugeza urangije kwiga, wihangane kugeza uvuye mu bukode, wihangane nshuti yanjye, wihangane kugeza wambaye, wihangane kugeza ubonye visa. Na nyuma y'ibyo byose uracyasabwa kwihangana. Kubera iki? Havaho kimwe hajyaho ikindi. Nuba nta n'ikibazo ufite, kuko iyo minsi igibaho Yesu akaguha iminsi y'agahenge, nuba nta danger runaka urimo, jya wihangana kugeza ku mpanda. Hari igihe kibaho ukumva nta kintu hari wakwihanganira, noneho hari igihe cyabayeho wihanganiye inzara, inzara Yesu yayikuyeho ashimwe, wihanganiye agapano kamwe n'agakweto kamwe, aba ubetajeri iruzuye wagira ngo uraranguza. Hari igihe wihanganiye gutega lifti, itike yabuze, uru rwondo rwose rwakaguka rusayagurikamo, none kaburimbije, ufite n'imodoka. Urumva ku bijyanye n'ingendo nta kintu wihanganiye. Kandi amavuta urayamenesha ku gihe, pine urayihindura, kontrole tekinike ntaribi, ibintu bimeze neza. Ariko se ntacyo kwihangana kigihari hari ubu? Ubwo tuvuge ko nta kindi. Umugore mumeranye neza, urushako rwara kuryoheye, abana bariga ku ishuri rihenze kandi urishyura vraiment ntaribi. Data shimwa. Ariko komeza wihangana uzageze kumeruka. Yego, komeza wihangana ugeze kumeruka, ugeze aho umwami wacu azazira. Nubwo waba ubona nta kindi cyo kwihanganira, bwira n'ibishobora kuza ko bije wakwihangana. Murindi jambo, n'ibindi byari kuza bimenye ko biramutse bije wakwihangana. Amen, haleluya. Naribajije, genda gusoza, naribajije ngo ariko koko mu Kristo akwiye guhaguruka mu mudugudu urimbukiro? Ni bande basomye igitabo cy'umugenzi? Ni bande? Très bien. Akwiye guhaguruka mu mudugudu urimbukiro, akanyura mu isayo gahinda gasaze, akanyura muri cya gikombe cy'igicucu cy'urupfu, akanyura kwa gihanda bwihebe, kikanamufunga cyo gatsindwa n'Imana, agasohorwamo n'uko ngo yibutse iki? Ko afite imfunguzo zitwa ibyasezeranijwe, agatambuka aho hantu. Haleluya, akagera no ku ntare. Rero yego, zigatontuma. Ikintu cyambabaje, kamvuge ibintu bibiri, nababarwa n'umugabo witwa Nyamujya irya nino wisayu, yasubira hehe? Inyuma. Yamara kwisayura asubiye inyuma ngo mukristo wambutse agize hakurya, akavuga ati sha, burya uzi ko wamaze kugenda ngasanga harimo utubuye ko gutarukiraho. Amen. Utu tubuye tuba mu mazi two gutarukiraho tutaboneka, tubonwa gusa n'abakomeje. Abakase mwese mugasiga mutatubonye.
ubwo wewe niwumva ko gutinda muri iyi nzira bizakumenyesha ko harimo utubuye nugumye ukihangana muri iyi nzira utubuye uzatumenya uzasanga hari utubuye two gukandagiraho cya kabiri cyanyishe ni ukubona abandi bantu aribo bambwira ngo izo ntare humura ziraziritse ni ukuvuga ko intare zitontomera zitazirikishije ibiziriko biboneka ari biboneka nanjye naba none ibiziriko biziritse intare what kind of kugeza ubwo ntamenya ko intare ziritse bikamenywa n'abo mu murwara bari mu kubwira ati komera komeza ngwino resiste don't worry ubwo uzireba zisakuza gutyo nakarango gusa ariko ubundi ziraziritse zizirikishije ibintu tutabona me ziraziritse ni ukuvuga ko atari ikiziriko tubonesha amaso ni izindi mbaraga zituma ibisakuza bitakugeraho nicyo bisobanuye hari imbaraga yego zituma ibisakuza n'ibintera ubwoba bitangeraho icyo umuntu yakubaza ngo none se ubwo izo mbaraga zituma bitangeraho zagiye zinabicecekesha singombye kurwara umutima ngo tansiyo nzamukane kubera iki ubwoba yego oya bibereye hariya guhuma no gutontoma ngo Imana irebe kwizera kwawe kandi irebe ko ukomeza amen Imana nkorera n'umutima utaryarya ibampera umugisha mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu amen muhaguruke dusenge haleluya mwihangane nshuti zanjye mugezeho umwami wacu azazira dufite urugamba rutandukanye dufite intambara zitari zimwe bigeragezo biza ibindi bisimburana kimwe kivaho ikindi kiza ubona iki ngiki ukabura kiriya yewe reka nkubwire na bya bindi twita ibisubizo nabyo bibyara ibibazo wabyumvise iyo umuntu akurebye agusanze mu igaraje uri kuri kontorore bagutuma ibi n'ibi n'ibi ufite tape ndi go agira ati hanjagara ati ngewe uwo musonga sinjya nkugira ngewe ngira iyo nkozaho yanjye ngura hamenesha iki amavuta nkozaho nyanga nagiye nicyo kibereka ku isi ibirimo byose mwita byiza biragora iriya nzu yawe nziza ubwo na nyine nayisura uko ingana ni pariseri irimo yego ni nziza fagitire y'amazi byensuri irahenda dukurikije uko twayoze naho iriya mbwa ibeshya izamuke nabi cyangwa irimo umuntu tangazo riza rivuga ko imbwa zose zikingirwe nidakingirwa muzice ubwo uzayicisha iki kaho nta kintu kinaha kitoroshye ntacyo hari igihe cyabayeho ngiri ko ipantaro imwe ubwo hanyamura muza ahari bamwe na bamwe ipantaro imwe igafurwa nijoro ubu rero umwami yose yampaye amakositime nejo bundi yampaye indi makositime agera ku munani ubu niyo ngize gitangaje ayo makositime ntabwo bibafurira mu ibase ntabwo avugutwa aransaba dry cleaner kositime nangahe ngaho kubona umunani dore n'ubu nabize icyuya ishati yatokombeye wayibereka yatose hanyuma se ubungubu ku cyumweru nzayisubizamo ibintu byose mwita ibisubizo inaha ngaha n'urugamba nibigende nta byabyo nta nuko ushaka kubyo twigira hehe mu ijuru amen dusenge imana ariko mwihangane no kuri mwihangane tuzajye mu ijuru haleluya mwihangane tuzajye mu ijuru kandi dutanye ko ikintu kigerageza muri njyewe ari iki ari ukwizera kukambyarira iki kwihangana kukangeza kukunesha kunesha kukangeza kuki ku byiringiro bene ibyo byiringiro ntibinkoze isoni mwami abahe umugisha mana nyiri ibihe mana nyiri itorero ndagushimye ko waduhamagaye katugira abo kwizerwa
kwatugabira n'uyu murimo ushimwe yuko kwizera kwe kwatubyaye kugira ngo twishimire ibyiringiro twaboneye muri Kristo Yesu kumugisha iteraniro ryose kandi amagambo twumvise buri wese iri jambo rigira ahantu rimukura naho rimugeza ndagushimiye data ntihazagirwa mu nzira ayinaniriwemo nkuko twese dukomeze dukataze tugire imbaraga tujye mu ijuru aho duhamagarirwa kandi aho twaturira ibyiringiro byacu ndagushimiye kubyumvise mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen